Yes, ndizera ko mwaramutse neza cyane mwese abakunzi ba BTN TV aho muherereye hirya no hino Jacobi. Wewe waramutse. Nanjye naramutse neza happy new month. Yeah, happy new Nanjye kuvuga ngo happy new year. Witariki ya mbere z'ukwezi kwa kabiri ni umunsi w'intwari. W'intwari z'igihugu cyacu cy'u Rwanda. Ndizera ko buri umwe wese yagerageje kongera gutekereza ubutwari n'iki intwari z'u Rwanda zakoze iki kugira ngo igihugu cyacu kibe kiri aho kigeze ubu ngubu. Hanyuma tunabashimira bagize uruhare bose. Twifuriza n'abanyarwanda gukomeza uwo mujyo nyine wi umuco w'ubutwari by'umwihariko cyane urubyiruko ko buri urubyiruko nibo bavuga ni rwo Rwanda rw'ejo bavuga ngo umuco w'ubutwari nimwe bireba mbere na mbere nimwe mugomba kubyumva cyane n'indangagaciro z'ubutwari reka dushimire rero buriya intwari zose zabigize mu ruhare kugira ngo uyu munsi tube tumeze neza u Rwanda rube rutuje rutekanye bose aho bari hose abana kabisa we salute you by'umwihariko abantu bose bari mu ngabo muri abantu bahatari ya uyu munsi ni showbiz trends twagarutse na w'icyumweru itariki ya mbere z'ukwezi kwa kabiri ni ukuvuga ngo byahuriranye ariko ni ukwezi twifuzamo kuzabana namwe neza kandi tubagezaho amakuru meza cyane ari trend hanyuma kuri uyu munsi rero ijoro ryake nibwo Amavubi yasezererwaga by'ijoro ryakeye rero ugiye gucece ubundi ndavuye mu rugo nzi yuko ntari bubivuge ariko nyine nta nyine biragoye wa mugani kuba Amavubi yakinnye ugatangira ikintu utabitekereje cyangwa utabivuze cyagiye sinakubwiye ngo nta kintu naba mbahaye ukanseka nta kintu wabu oya nze narakubwiye ngo aho bageze ndabashimiye kuko ekipe twabaragerageje baturushaga mu buryo bugaragara Ntako batagize baragerageje bakoze ubwabo wenda next time tuzagera mu cya kabiri bya reka tubyizere gutyo naho ubundi abafana b'amavubi mwese mwihangane nyine byaraye ari ibintu bitoroshye abantu mwabuze amayiswime ni mu celebrity urabona ushake nyine umurimo w'amayiswime wa ibyo yakoresha ushake ikindi kintu tumwakoresha amasume ko ari amasume ari asume ari atrendinze ako nuko nuko twebwe hari sinzi nimba ruko tudaha gaciro ibintu cyangwa wenda tunuko turi muri guma mu rugo simbizi ariko ubundi ari amasumo asa kuriya yagombye kuba ari trend umuntu wese ucuruza yaragurishijwe nuko nyine abantu batari kugurisha batari gucuruza usibye abantu bacuruza ibyo kurya ariko mu ntara aho ndatekereza naho bacuruza niba rero utarayicuruje ubundi yari imeze nka jeze ejo yari yabaye nka jeze umuntu wese waje ati agasube kawe uritayaho neza ariko ikintu cyaje kunsetsa hari ibintu natekereza mbwe atari kuriya muntu kubera icyo atagiye mu itangazamakuru ko arahantu arabantu twajyaga tuba turi kumwe amahirwe aza rimwe nza kubona haju mwe ntago ari we kuko nta nubwo bangana muri size kabona nyine angana nkanjye kandi undi nabonaga muri muresu ibi nyine afite ibigango ruva ntago biba byoroshye hanyuma mbere yuko dutangira show biz trend Jacobi kabaze ngo ugezeho intashyo z'umuntu ni umukunzi wacu w'akadasohoka ni umuntu ukomeye cyane nari ndi muri yamamara ngiye kumva numva ari kumbaza Jacobine na showbiz trend ndavuga ati wow uyu muntu rwose ni umukunzi wacu yitwa Parfaite yitwa Parfaite abaherereye hari ikabuga turamusuhuje kandi tugwaye ikaze Parfaite nizera ko umeze neza mu minsi iri imbere urukundo nkunda abantu bareba BTN TV cyane yes nanjye sinzi uko rungana mu minsi iri imbere azaza kudusura guma mu rugo nirangiye yarabinyemereye yarambwiye ngo azaza kabisa Parfaite n'abandi bose ahubwo mu minsi iri imbere turaje dushyireho ba ambasaderi Na ambassadrice ubundi ibintu bigende bimera neza reka twikomereze saa kuri showbiz trends amakuru abagiye ari kugarukwaho cyane cyangwa abagezweho mu bijyanye n'imyidagaduro nyine ya showbiz nkuko muri kubyumva reka duhere kuri iyi nkuru y'umukunzi wa The Ben wo mwita Uwicyeza Pamela
Uicheza Pamela. Umukobwa wagiye muri Miss Rwanda. Yes. Twamumenye yitabiriye irushanwa rya Miss Rwanda. Yego. Amahirwe ntiyamuhiriye. Amahirwe yamuhiriye ariko nabyo byatumye tumumenya kuko iriya ni platform cyangwa se ni rubuga rutuma buri mukobwa wese ugezemo biragoranye ko yaba yitabiriye iriya rushanwa ngo ntasigare nyine mu mitwe y'abanyarwanda. Yes. Cyane cyane wageze muri bootcamp. Ubundi ku munsi wo ku wa gatandatu bwari ku itariki 30 z'ukwezi kwa mbere nibwo uyu mukobwa yizihizaga isabukuru y'amavuko y'imyaka hafi 22. Kumva ko aracyari na mutoya ntagaraba mukuru cyane aracyari na mutoya rero mu kwizihiza isabukuru nyine urabona ko Ben bari kumwe yavuga ati yanditse aravuga ngo iyo bavuze umukobwa mwiza cyangwa igisobanuro cy'umukobwa mwiza nyibona muri bo ibyo bintu ni yatabivuga icyo cyari kuba ari ikibazo ariko kuba yarabivuze nibyo yagombaga kuvuga n'ubundi yesu urukundo rwawe yatabivuga ubwo byari kuba ikibazo urukundo rwabo rukomeje nyine kugenda rwigaragaza cyane runagarukwaho ku mbuga nkoranyambaga mu gihe byatangiye bavuga ko bafite icyo bapfana mwari kazi n'ubundi bafite ibyo bapfana ariko n'ubundi ababyaratse ababyarana yes rumva abose rero umwihariko wabo mu mwihariko w'ikupure yabo bose bavuka mu kwezi kwa mbere The Ben avuka ku itariki 9 z'ukwezi kwa mbere Pamela we akavuka ku itariki 30 z'ukwezi kwa mbere buriya ari akantu abantu benshi batari bazi ntabwo abantu benshi bari bazi ko Ben arushuye umukobwa imyaka 13 n'ibiri gutyo rumva ko ariko ikintu ndi bukubaze ni Ben munyine yubareba ubona nyine bari mu myaka byose ijya guhura ntago ubona ko ya ntago ubona kumwe ni Ben wirondereza cyangwa ni Pamela wakuze cyane sewa ikatu ubya ni Pamela wakuze cyane birashoboka ko ari Pamela wakuze cyane yes reka tukomeze tubwifurize kugira ibihe byiza na couple yabo bakomeze bamere fresh cyane reka tukomereze kuri showbiz trends ikurikira ni inkuru y'umuhanzi Jay Polly Jay Polly murabizi ko mu minsi ishize ubwo Davido yari ari Kigali yamwemereye ko bakora n'indirimbo ariko kubera wenda impamvu zigiye zitandukanye abantu bategereje iyo ndirimbo turaheba ku buryo abenshi icyizere cye cyaravuyeho kuko ni ibintu byabaye kuva muri 2018 ni bya bindi bajya bavuga ntibabikore cyangwa ni bya bindi nyine bihera muri projet yes niko abantu bari baratangiye kubifata rero mu mpera z'iki cyumweru gishize rwari ku wa gatanu nibwo Jay Polly yashyize hanze ikiganiro yagiranye na Davido kuri Instagram bavuganaga muri DM za Instagram lockdown but I'm coming to see Regos after this verse and stuff yes okay urumva yari mu ku Jay Polly yes ni Jay Polly wari mu kumubwira nyine amubwira ko ibi bihe yambwira ko twe turi mu bihe byaguma mu rugo kubera ikibazo cya covid ariko covid nirangira aza amaze no kwiteresha urukingo azamusanga muri Nigeria ubundi barangizanye proje y'iyi ndirimbo Davido narambwira ati nta kibazo atari ko uzabanza umvugishe mbere kugira ngo utazasanga na flyings cyangwa nagira igire mu zindi gahunda guhera muri 2018 yes kuva muri 2018 niho iyi proje yatangiye nibwo Davido yemereye Jay Polly ko bazakora indirimbo hanyuma se kuri ku kibuga cy'indege ntabwo indege zigenda indege ziragenda n'abajya hanze baragenda n'abavayo baraza I just said okay okay ibi ngibi as well bro long time been watching you what I can tell you is that yes, you're wearing the African flag as you know bro I'm always on your side king wow rumva Jay Polly yes agomba kubanza kumwereka ko ari n'umufana we kabisa njyewe urabona ukuntu utwaye Afurika uyifite gutya rwose tukuri inyuma king rwose njyewe ku bwanjye
nuko nyirarije tuvuga ibintu abantu bakavuga ngo eh kuganje nge mboni futuring itaza kuko akuntu umuntu mwaba mufitanye proje y'indirimbo ubu nkeka ko hari hashize ukurikije izo chat bagiranye hari hashize igihe kinini batarongera kuvuga sibyo kuko urumva Jay Polly yazanye no kubanza kumwikongera kumwibutsa ko ari umufana we nibiki nibiki urumva yaraciyemo igihe kinini batavugana none se ubwo abantu kuko bari bafitanye gahunda ya proje y'indirimbo urumva hagacamo tuzwe umwaka batavugana nshobora gutekereza impamvu ashobora kuba yarabyemeye burya iyo ugiye nko gusura abantu arakantu nabonye kuri social media ejo bundi ati kintu kijya kibabaza hari igihe ujya gusura abantu umwana waho yakurira inyamugaseka kandi warubabaye actually David ukuntu ngewe ndi kubibona ashobora kuba yaremeye Jay Polly kubera ko nyine n'ubundi yari mu Rwanda kandi icyo gihe Jay Polly yarakoraga yes Jay Polly yarafite umuziki mwiza ku buryo yabona akavuga toke uyu niyo muraperi mwiza mu Rwanda yari yanamukomye kuri stage urabyuka ni nacyo cyatumye agaruka bwa kabiri akaza akibuka Jay Polly guharavuga turiya mu jama ebwani yarayapfunze neza rero kuri ubu ngubu niba nshimi imyaka ibiri Jay Polly ntago akibirimo neza ntago twatinya kubivuga asa nkaho yasubiye inyuma ugeranyije n'umuvuduko yari ariho kuri kiriya gihe nta na sinzi ariko kuri kugeza ubu ngubu ntago ntekereza ko Davido nawe nyine anguza abanze umbwire dosanga nagiye ashobora no kumubwira ati not ntago ndi muri Niger kandi ahari ikindi kintu nzi kuri aba bahanzi baba bari ku rwego nk'urwa ba Davido ashobora kuyimwemerera koko akanayimwemera akambwira ati ngwino tuyikore ariko kondisi ya guhanimwe niwe ukujya icyambere cyo nimba yikwemereye ntabwo ari uzagishyura we abo kwemereye ko mukorana arakubwira ati noneho iyi ndirimbo tugiye gukora ngo ino tujye kwa producer kanaka kuko ntabwo ari buri mu producer ufa gukorera David ahubwo ntabwo ari ahantu hose nkorera ahubwo ati ngo tujye no nkwereke producer uri budukorere uwo producer ugasanga indirimbo imwe ari kuyikorera ibihumbi mirongo ine by'idolari mirongo itanu nibyo bintu byabaye kuri Diamond igihe yaherukaga ubwo yaherukaga mu Rwanda bigeravuze ati ngewe nta muhanzi nkumiriye ko twakorana featuring yo mu Rwanda rwose ubishaka wese naze ariko kondisi imwe ngewe ninjuri bukwereke producer uri budukorere video audio nushaka kumbwira ati recordingire muri studio yo mu cyumba cyawe nta kibazo ariko ishusho nanjye ndakwereka umu producer uri buyidukorere umu producer wa ukorera video Diamond ntabwo ajya munsi y'ibihumbi mirongo itatu by'idolari ikindi kintu ushobora kuba ndebaho iyo project kujyayo twakabaye dufite audio ubu ngubu byibuze ngo audio yarahitinze Jay Polly rwose twa agiye yaramutse agiyeyo yashaka n'amafaranga azayijyanayo ariko birasa nk'aho bigombere uko bagomba kwicarana kandi social media zarabikemuye ushobora gukorana n'umuntu indirimbo uri UK uri mu Rwanda mugabo uzaba producer tujye tubona ari n'aba producer babikora kuko rero ntabwo ntekereza ko icyangombwa ari ukujyayo ngo ari uko lockdown ivuyemo cyane ko n'ubu ngubu n'indege zirimo indege ziri kugenda rwose zirimo kugenda zambukiranya ibihugu ahubwo bakabaye bakora audio tukareba iyo product ukuntu imeze ujya wibuka muri Guma Guma ya mbere ya Tom Cruise igihembo yari afite yari ukugomba gukorana na Sean Kingston ariko iyo ndirimbo still nyine ni kwa kundi abantu bemera yego kwikizuje umuntu kugira ngo tuzaze dukorane ariko iyo ndirimbo ni nduyize nawe ni ikibazo uko yitwa ubwo reka jyewe nzi ko icyo gikorwa cyabayeho ariko mu by'ukuri abantu ushobora kumva ko abazi n'iyo ndirimbo cyangwa abazi n'ayo mateka ko yavuyeho ntabwo yagize impact nk'iyo twari twiteze twari twize ko igomba kuba ari indirimbo izahita ibyamamare nyine kuri kumva ni icyamamare mu gihugu cy'iwacu icyamamare muri Amerika twumvaga ko byanze bikunze hari umusaruro ugomba gukora rero hari igihe abatipe bemerera abahanzi featuring ariko kugira mu rwego rwo kugira babikize na cyane iyo babona mutari ku rwego rumwe kuko ubu ngubu ntekereza ko Davido nawe mbere y'uko yongera kwemerera Jay Polly ko bakorana
azasura social media ze azareba YouTube channel ye arebe Instagram arebe nyine uburyo ari gukora nawe ntago futuring azashora no kumwishyuza ushobora gusanga kirege atari no kumwishyuza ariko ubu ngo gatambwiye ati ngiye kugira ngo dukorane ngo gukomereza yes urumva ni nagreka dutegereze kadutegereze wenda Jay Polly ugazabikora usibye ko ntago bwaba ari ubwa mbere umutipe yaba dushyizeho kuko mu minsi ishize ubwo yari yagiye Dubai mu minsi ishize yagiye Dubai bivugwa ko agiye kumanura ibikoresho agahita ashinga studio ye ubu ndakeka hashize nk'amezi atatu ane ashobora kuba ari amezi atatu ashize gutyo nta na kanunu turongera kumva kuri studio ya Jay Polly gusa bibaye biramutse bibaye nabyo ntitwareka kubivuga yaba ari collaboration nziza yaba ari byiza byaba ari n'iterambere ku muziki intambwe ku muziki nyarwanda hanyuma ntago rwari uruhande tubibonamo ariko uruhande rwe abibonamo tumwifurije amahirwe masa nakomeze atera imbere reka tujye ku nkuru ikurikira iyi nkuru yo turaza no kwiganiraho twibaza tuti ubundi kubera iki abahanzi baza abanyemano baza tukababona kandi tukabona ko bashoboye ariko hacaho iminsi ngahe tugeta tumubura umuntu akaza umuhanzi akaza muri game agakora indirimbo imwe byiresha tukabona tugakonfirima tukabona ko abiza ashoboye ariko nyuma yaho tukamubura bisaba iki kugira ngo impano ikomeye cyangwa se ishoboye igere ku rwego yagakwiye kubiriho. Ibi ngibi turabivuga turabihera ku ndirimbo nshyashya ya Victor Rukotana. Victor Rukotana muri kumubona aho kuri screen zanyu numwe mu bahanzi rwose mu minsi ishize twavugaga tuti undi munyempano ukomeye koko araje u Rwanda rwungutse undi muhanzi bwa mbere twajyaga tureba muri ni apista ari na Fevu banze birashoboka Victor Rukotana yararirimbaga nkavuga cyakora cyo no na n'indirimbo ze zaba voilà n'indirimbo nizaje nyuma zose wabonaga ari mu karongo neza pe ariko kazi neza ariko nyuma yaho gatoya yageze atya tuba turamubuze hari hashize amezi 10 na 10 uvuga ngo umwaka ukuye n'umwaka ukuyeho kwezi kumwe niyo yarashize Victor Rukotana adashyira indirimbo hanze urikumva uyu munsi ku itariki ya mbere mu masaha ya mu gitondo nibwo indirimbo ye yitwa Closer yasohotse bwashyize hanze indirimbo ye nshyashya se tukibaza umuhanzi nk'uyu nguyu ni gutaza akamara umwaka atarongera gusohora indirimbo ubwo koko abari shuwa neza ko ba bantu yabafatishije yamaze gufatisha abafana ku buryo agenda kicara akamara umwaka wose yewe nkobwije kuri kubera ukuntu umwaka ushize haje abanzi benshi bakomeye mu ndirimbo yaherukaga go participatingamo muri ndaryohewe All Stars ntago nge rwose nibukaga Victor Rukotana numvaga yaravuye mu muziki ako hari ukuntu nyine aba yarakoze nk'akaririmbo keza warumagaye waca ahantu nk'umuntu ucuranga abaririmbo nyine ukaje kumvura kumvise ugahita wumva wa muhanzi yagiye ukibaza ahantu yagiye bikakuyobera hari igitangazamakuru nabonye yabwiye Inyarwanda ko yari arimo aratunganya albumu ye ngo ni indirimbo Closer yasohotse uyu munsi iri mu ndirimbo zizasohoka kuri albumu ye uri album isigaje indirimbo ubwo nuva yasohotse umunsi ni ya 10 ubwo ngo hasigaye izindi ebyiri agahita albumu yiwe y'indirimbo zasohotse izo tuzi nizo no ndice kintu nanjye nshaka kukubaza aho nga numva gara album cyangwa EP nk'ibyo abanze basigaye badukora ni fresh izo tarasohora wenda gata duhereza album izo tarasohora ikibazo se none se nimba koko Rukotana wari uhugiye mu gukora album iyi album uri gukora niyi ndirimbo tutazi cyangwa ni izingizi n'ubundi dusanzwe tuzi ariko njye uko mbizi nzika ari izi dusanzwe tuzi kuko ari kuvuga ngo ndashaka gukurozinga nyine izi ebyiri nzisore zite ziba 12 album yanjye nyishyire hariya nkibaza ubu koko uyu muziki mpa muri gukora gutya mwa mubirimo mufite gahunda kweri tujye tuvugisha ukuri ubu Victor mbere yuko tugera kuri izo screenshot muri kubona
tubanze twibaze ibi bintu umuntu arashasohoye indirimbo promise turamukunze asohoye izindi asohoye za warumagaye za indirimbo zose zigeze ku 9 kandi ubizo ngizo muri zo zigomba gusohoka kuri album none ubu ngubu ngategereje gusohora izindi byizanyuma ubundi akabona gutangira kugurisha album ye ninde uzajya kugura album iri hindirimbo yitwa Promise yamenye muri 2011 Promise ntobo niba ndi numufana wawe ndayifite ndayifite warumaga niba ndi umufana wawe ndayifite indirimbo wagombaga warubitse nayo uduhereje yo kuri Saint-Valentin twayibonye niba ari uyidownloading arayifite arayifite none ubwi album uzaba uri uzaba uri kuducururiza hari ukuntu ntekereza ko atazacuruza wenda ni nko kwakunda uko ari umuziki kwavuga ukagira indirimbo 12 ugatavuga wow nuje album nuje kwakundi uzuza ba followers nyine ukabiselebratingira ariko nta kindi kintu uri bubikuremo ariko niba ari mu buryo bwo kugira ngo gaining amafaranga ntabwo ntekereza ko ariko yakabaye bikora nta nufata indirimbo zabonwe zimaze imyaka 2 irenga ngo nizo ziri kuri album ngo nizo ziri kuri album ugomba kugurisha abantu ayo ni amakosa umaze umwaka wose udakorana ubwo wari uri kuvuga ibyo numvaga amaze umwaka wose ari gukora indirimbo 12 cyangwa 12 avuga ngo noneho njenje njenzanye kubahereza album y'indirimbo nimwe mutazi kuri album wenda dukubiteho nka 2 cyangwa dutatu ko kugira ngo dutangire tumenye album ubundi zindi zikaza tutaziza none ni umuntu amaze indirimbo ze zahitinze zimaze imyaka 2 urumva amaze umwaka nta karirimba sohora ariko araje ngagiye kuduha album album agiye kuduha nizandirimbo zaze bitwakunze ngo ni album Victor Maraduko Victor waritse kudutuburira nabandi mwese muri muri game mukadukorera umuziki muzima bitari ibingi byo kuza kutubeshya ikindi kintu cy'album ntago ntekereza ko rwose ihari ahubwo ishobora kuba yahabaye kubera igitutu cyangwa se ibazwa ry'ibibazo by'itangazamakuru bari kubaza wagiye he katavuga nindi gutegura album yanjye kuko ntago ntekereza ko waba uri gutegura album niba turi kubyumva neza cyangwa se tubona aho umuziki wacu ugana ubu maze umwaka wose cyangwa se amezi angahe udapostinga utabwira abafana bawe ibyumviyemo nta muntu uzi ibintu urimo wari utangiye kugira izina ryawe ritangiye gufata mu bantu uragenda urasinzira nicyo cya kibazo akenshi kigikunda kugaruka muri showbiz yacu n'abahanzi bacu aho agomba gutera intambwe 10 atera intambwe imwe cyangwa 2 agahita yumva ko yagezeyo aho yagakwiye kwirukanka agenda akagenda gake akumva yagize kandi ngo ni ubukwiriye kwiruka njya mbibona ntabwo ntekereza ko byibuze 2020 twagize igihe cyo kwicara twumva umuziki muri guma mu rugo until now nibyo bihe tukirimo sibyo nibihe umuhanzi wese yagakwiye kuvuga ati ikintu gihugije abantu ni umuziki no kureba filime nimba ndi umuhanzi byanze bikuze ngomba gukora indirimbo nanjye muri ibi bihe abantu bicaye bakanyuma wowe uragiye wicaye umwaka wose umwaka urarangiye nta du TikTok uri kubona ari ikintu uragaruka kuvugaho ubushize umwaka ushize ndatekereza Davis D yatangiye kutubwira kuri album yiwe yavuze n'izina ariko vuga ko azayishyira hanze ari uko lockdown yavuyemo yego ntabwo tuzi igihe lockdown amina ntabwo ari lockdown covid udupfukamunwa natukiriho ushobora kuzasanga azisohora no muri 2025 ariko twavuyeho ariko se hari umuntu utari kubitekereza ariko kuki tuba tukibyibuka nawe azazana album itari ifarasi itariho zabo n'indirimbo tutazi icyo ndi kuvuga aha ngaha ni kumenya kwamamaza ibikorwa byawe ubyamamaza ute urabyamamaza kangahe ako Victor Rukotana yasohoye indirimbo yaherukaga gupostinga ababyinnye mu ndirimbo ku itariki 19 hashize singahe Jeff nadufashe atuzanire noneho za screenshot kugira ngo turebe uko uyu mutipe yagiye akora n'uburyo yagiye yigaragaza ku bakunzi be ntabwo ibi ngibi kubivuga nuko biba bibabaje iyi ngiyi ni screenshot ya YouTube channel ye YouTube channel ya Victor Rukotana
indirimbo ye inshasha imaze yarimaze kurebwa n'abantu 163 mu isaha imwe yarimaze itwa tuyikoze mbere y'iminota mikeya yuko twinjirana mu kiganiro nibwo indirimbo yari ikimara kujyorana yarimaze isaha urabona hagati kuva kuri iyo ndirimbo imaze isaha kugenda ukagera ku ndirimbo ya gatatu ariyo romance yaherukaga nayo yari video lyrics nayo yari video lyrics nago yari video gusa hari hashize amezi 11 nta kintu na kimwe arapostinga kuri YouTube sibyo umuhanzi ukiri kuza wari utangiye gufatisha mu bantu agahita aburirwa irengero ufite n'abafana ariko ba yarabasinzirije yarabasinzirije reka tujye ku kandi gakurikiyo izo ni indirimbo zose ziri kuri YouTube channel ye indirimbo yarebwe cyane cyane mu ndirimbo za Victor Rukotana zose ni yitwa Promise iri ahagana hasi hasi kungu niyo hasi ibumoso imaze imyaka 2 niyo byibuze yarebwe n'abantu benshi 2022 urumva niyo ndirimbo nyine afite yatwitse katubivuge gutyo hanyuma ubwo izi ndirimbo ziri kuri YouTube channel ubwo ngo nizo zizajya kuri album ukongeyeho n'izindi ebyiri atarasohora ngo azasohora mu minsi iri imbere ibyo ndebere ya album ngo bagiye kutugurisha dukomeze urabona ahangaha aba n'abatipe babyinnye muri iyi video aha n'imbere yuko isohoka hari iyi foto yayipostinze ku itariki 19 z'ukwezi kwa mbere nibwo Victor Rukotana yapostinze iyi foto sibyo ejo bundi hanyuma reka tujye gukurikiraho uhita ureba ikindi gihe yaherukaga gupostingira kuri Instagram iyo coming soon niyo coming soon kandi ubonye nta kintu yanditseho yanditseho ngo the best ganga n'ibiki nta kindi kintu yapostingiye gusa wa iyi ngiyi ni page ye kuri Instagram after our followers 900 hanyuma reba ikindi gihe yaherukaga gupostinga kuri Instagram yaherukaga gupostinga kuri Instagram mu kwezi kwa karindwi ku itariki 10 mu mwaka ushize kuva mu kwezi kwa karindwi umwaka ushize kugeza yari indirimbo ye nabwo yarapose yes nagari indirimbo ye kuva mu kwezi kwa karindwi umwaka ushize kugeza uyu munsi ejo bundi ku itariki 19 z'ukwezi kwa mbere nta kintu na kimwe Victor Rukotana yari yagapostinze kuri Instagram indirimbo ushobora gusanga wenda nk'abantu barababwiye nyine uwabakoreye indirimbo ati buri wese na sharing wanatu turebe ko twareba ashobora kuba yarabipostinze bimutunga uri kumva ngaho ibaze umuhanzi ukiri kuza ukiri kurwana no kugira ngo abanze ashinge imizi afatishe mu bantu akamara ayo meza angana gutyo yose na post kuri Instagram ntaki nonese nimba koko yari ari biza ari gutunganya album social media ntabwo yazikoreshaga na Instagram nayo kujya uga postinga nabyo byaranze ari kinterega abantu bakwiye kumenya muri iki gihe abantu bose bahugiye kuri social media ngo iyi album ishobora kuba yarabaye nk'igisubizo cyihuse cyuko nyine atarafite impamvu nta impamvu yarafite zo kwiexplaininga nta kintu yarafite cyo kuvuga ahitamo kuvuga ko yarimo gutunganya album ariko urebye neza nta album yarimo gutunganya kuko ahubwo iyi ndirimbo imwe niyo yararimo gutunganya wenda kuko ntago wambwira ngo gutunganya album nurangiza umbwire ngo ariko nabo yari n'akaririmbo keza ya n'akaririmbo akaririmbo iyo uvuga ngo indirimbo yarangoye noneho nicyo kibazo kubyemera tuba dufite abatipe bafite amatala urikumva bafite amatala kabisa baririmbo kavuga uti wite abantu barabizi ariko ikibazo kigihari ni uburyo bwo kumenya ngo iyi music barayikora nka business cyangwa bari kuyikora nyine biri aho ngaho tubyo kugira ngo biyamize nimba muri kuyikora byo kugira ngo mwiyamize biri aho ngaho it's okay nta kibazo ariko muri kudutobera game ni dutenguha niba wowe imana yaraguhaye impano kikoresha unezeza abanyarwanda ndetse n'abatuyisi nawe binakubyara inyungu aho se uzwara abantu badafite impano ariko bafite ubushake babikora bikacamo nta mpano afite ariko afite ubushake nuko kano kanya ntahita nkubwira Kalisa ariko hari abantu badafite impano ariko bafite ubushake akaba ari cyo cyonyine akoreraho ku bushake gusa kandi ukabona aragiye impano ari nka rimwe ku ijana ariko ubushake ari 99 uwo muntu arakora kandi ukabona ari gukora ari kugenda none hari ubona afite impano niyo tubuze ibyo dukwiye cyangwa se dushaka dufata ibihari urumva rero ibi biba bibabaje kuko umuhanzi nka Victor Rukotana ubu ngubu biramusaba izindi mbaraga zo kugira ngo
yongere yigarure nyine abantu bongere bamenye ko wa mutipe yagarutse abantu barabanza bakure mu mutwe za kunsutsu ziri mu mutwe bakuri ibinyafu mu mutwe kugira ngo batuze baze muri mutwe ako wenda akakarimbo nikeza kukukuri Valentine Day ariko nuko nyine zizasanga tunuburi tubundi wagafye kubura utwika noneka ejo bundi raje uje kumva umva ndi nawe ari abandi nzi bajya basohora Ezaguru dizeje buretse. Baje bakora indirimbo kuri Saint Valentin gusa. Aho nyine akabanza gatagating. Agatagating. Kuri cumi n'ebyiri. Agahita gasohora. Hanze. Hanze. Ugakagenda akakagenderaho. Akora. Hari n'abandi bahita baza bakabamira nko mwakoje za rukuntu byagenze izindi rwose ziramirwa zirapfukirana. Eh rero ni ntago wagakwiye kubutegereje nyine wa munsi bari Yes, rona le 14 zo kwa kabiri. No, baho nyine buryo nk'umuhanzi. We mu buzima bw'ubuhanzi. Buvuye mu buzima bw'ubuhanzi. Twereke ibyo urimo, ereka abafana bawe. Ari kintu abana ariko batajya bamenya. Buri yuzi kuba ufite byo nyine kugushobora gupostinga ifoto kuri Instagram. Ikagira likes igihumbi. Cyangwa ikabonwa n'abantu igihumbi. Ibyo bintu ariko muri kubyumva. Ibaze buri munsi duhora tuvuga ngo abahanzi nyarwanda bamenye gukoresha cyangwa se agaciro izina ryabo rifite babikoreshe noneho atari kwa kuni nyine ubiyeje yatu ntago buzahora baririmba gusa ngo ngiye nzayisorera n'undi barahari bazaba yibona byo kuririmba hari abenshi bajya bavuga nganga abanyarwanda ntago mukunda ngo abahanzi ngo muraharara ntabwo duharara dukunda abahanzi ahubwo ikibazo ntabwo babahanzi bashobora dukunda bahari ntago baguma hari ntago bagumaho kuko nimba udashoboye kunyiyereka nkuko ko ndagukunze nimba ngukunze ngukunze nk'umuhanzi nta kindi kintu ngushakaho juste nakunze ibihangano byawe nakunze akazi kawe ndagukurikirana nakoze subscribe nakoze follow ariko wowe ntabwo uri kunyiyereka ahubwo uri kunyigiraho uwa cyane ikindi kintu gisa nkaho iyo uri kuri social media wa updating abakunzi bawe ibyo urimo nabo bagushyira kuri pressure se kuko utari gukora dukeneye indirimbo dukeneye gukora ukavuga oh wow hari abantu babareba ibintu byanjye rekanye muri studio ariko wibereye aho nta muntu ukuvugisha ubuzi ko nyine bakinjoyinga twa tudi wabaye kiba gitangaje Nuko ujya kubona ukabona nk'ikinyamakuru kiranditse kivuga ati se kanaka yagiye he agahita ajya kuri Instagram akamanuka urutext rwo gukatira igitangazamakuru avuga ibintu byinshi cyane kandi ibintu baba bamuvuze biba ari byo ni ibintu biba bigaragara ariko agahita ajya gutura umujinya Instagram akandika nk'ikinyamakuru cyose kandi ibyo bintu yagakwiye kuba ari kuhandika avuga ibintu by'umuziki we yagakwiye kuba ari kuvuga ibintu by'umuziki ahubwo agiye gutangira kubonya ari gutonga itangazamakuru reka dushimire abantu bose babanye natwe muri Showbiz Trends yo ku itariki ya mbere z'ukwezi kwa kabiri umunsi wa mbere tubifuriza icyumweru cyiza muzahanwe cyane ukomeze bamere neza bazahahe baronke uku kwezi kuzabe ukwezi k'umugisha kugera ku byo mwifuza hagataho ngaho guma mu rugira komeje nyabuna imyanzuro zose uyivuga ngo irakomeje ejo niho tuzabimenya hafi imyanzuro mu gihe batarayivuga ariko tuba tugendera ku byari biriho bashaka kwivuga uyu munsi cyangwa bakayivuga ejo ariko still turacyubahiriza iyi weekend ariko by the way Imana ishimwe ntago twigeze tubona ngo abantu bafatiwe muri party wait twari turi ku mavubi dufashe iry'uburyo n'ibyo nta muntu ari kubona iby'amapati yes mwakoze cyane mwese twabanye Showbiz Trends nakagaruka naho ku munsi w'ejo nari Ivaritie na Jacobin kadushimire cyane na Jeff wari kuri technique ubundi mukomeze kugira impagarike n'ubugingo